Yego kora. abo inshuti zanjye, reka mbabwire Brian na Jihad, njye na contact ze Jackie, ntabwo njye kubabeshya. Namubwira ati sheri ushaka gukora iki, what do you want to do, urumva ushaka gukora iki, numva njye namufashe iki muri makeya. Ati ndashaka connection, nubwo ari kuri vanga ariko nyumva afite nimero yanjye arayizi. Ndaramubwira ati nyohereza amafoto yawe yuko uteye. Njyewe ntabwo reka mbabwize, njye ntabwo njya, abakobwa benshi bajya bambwira simbi tubwira uko ibintu bikora, tubwira uburyo ibi, njye nkubwiza ukuri ntabwo njya mbeshya. Niba wumva ushaka akazi, njye nkubwira uburyo ukora akazi. I'm not there, I'm not there. Oh shit, I told her to send me her pictures. Hashize ibyumweru bitatu ntabwo aranyuriza izo foto. So rero ntabwo nzi nshya kiri bari serious, niba ashaka gukora akazi cyangwa akomeza yamanga. Niba ushaka gukomeza wamanga, komeza wamanga. Fire, niba ushaka fire. Urakirira ubwakorera uri kuri wo kumijina kumijina niba ukorera kumijina kuri bitatu ndayidafite pasiporo Kigali ikorera mu kahe karere ikorera kumijina niba ukorera kumijina faya kumijina ukorera gitatu niba ushaka gukorera igihumbi cy'idolari nyohereza amafoto uherereye ukorera bibiri bitatu bine bitanu nyohereza amafoto niba ushaka gukorera igitatu kumijina ujya ukora itatu ku mijyi na cyangwa harya bahita yandi Nyabugogo ari hasi harya Gihanga uhita mu ki ku muteremuko. Niba ushaka kujya guteremuka aho ngaho ujya guteremuka, niba ushaka kubona nimero ubwo nyine amadovize niyohereze amafoto y'imiterere. Ariko ndazi Kigali sidashaka gukora amafaranga azi indaya nyabaki, niko se uri indaya nyabaki ma aragira ati namwatse amafoto none amaze icyumweru atarayohereza, ubwo ntara ubwo imiterere ye nta cyizere ayifite. Na shabara isi narina nagukumbuye wa maheru yirirwa tubeshya ngo agiye kuza ni kahoro uyu nguyu amatora nagomba kuza gutora ariko byatumye tujyaje sikuru byagenze ntago watoreye aho wari uri se ukeneye ikarita y'itora se ngenda yigira nayo ngira ngaho aho uri nayo urayikeneye ariko nyine ntabwo abakobwa b'ikigali njye ntabwo bari serious urabizi, ngiye kunabikubwiye rwose sinzi ibintu ikibazo baba bafite mu mutwe kandi aba indaya zifite pasiporo nimuzirambure muzimanike kuko ibintu birakomeye. Aba ari akazi kari bumwinjiriza akanitunga akanagira n'abatunga abarenga koherereza ifotora gusigaye uteye neza ra mabari nasigaye neye neza reka njyende uyoherereza udufoto twanjye ejo nimubona nibereye umubozi muzaza munsa kuri aragira ati naramubajije ngo urashaka gukora iki ngo mpariye abantu mutije ati mpa amafoto yawe ese umwana ko ariko yanze gutanga amafoto yera abantu mufite pasiporo indaya zifite pasiporo nizimanika agatoki ubu ngubu ibintu bihinduye isura nimwohereze amasivi yanyu. Reka mubwire isi hano muri runo muri Kigali duhangayikishijwe n'imiterere umuntu se arohereje oya imiterere muteye neza njye nari nteye mbere yuko njye gushaka amafaranga mu mahanga nari nteye ibyo ni ibiki muvuga nari umunyarwanda kazi njyewe n'isura yanjye yangurishije niba mutizereye amasura yanyu ngaho nimugume iyo ngiyo rero yego rwose njyewe ntabwo umubiri wanguriye imiterere duteye neza twese duteye neza turi abanyarwanda duteye neza Jackie rero niyohereze sivi Jaki namaje nibaza kongereza gake ko kwivuganira na boss namaze yaje ufite muri Snapchat ya ngirira bwawe apandi za Snapchat apandi nuko njya muri Steve yo nkakora shoot 94
ndakuzinduka na mu gitondo turava ku isiro nkucisha muri photoshop ndakubaza ikintu mariye mwimi handi ubu ni nzavuga kari iki tanga amafoto wakinduwe na Sibia nago yamfana ubusa indaya ifite pasiporo nizamura agatoki mureke imikino n'imiterere narababwiye mbabwira ngo muze mushaka Fizzo Badrick nibohereza amafoto pe ariko mana we ni gute nisanze ahantu yego ye ariko abana njyewe ibyaha bya Jihad ntimukabinyegekeho mujye mumureba mumurebe nka Jihad zajye mundebe mundebe nka Brian wa mana njyewe umuntu arambwiye yaciye mu gikaratiji hadi ibintu ndavuga nti se ko twavuga nyambwira ngana nanwe n'ururimi rutava ariko abana Jaimani zagwa na ku itsina ry'Imana uzumiruka mu gitondo turasohoka mu isibo njya kugufotoza wanjajwa ibisibi ndakwinginza kugira ngo nzakenere inaha unjyane muri shuti n'ubundi nakiri nari ntegereje sibye kujya muri shuti mana we jihareka nigendere pe umva rero dusubiza mwabanyamakuru umwe ndabiza aya aya marayifu niyo mugiye gupostinga mukabona ama views none se batabonaga Imana yakuremye ngo nawe utange rega nawe mureke gusaza uyu mwana ngo ni Jackie mureke kumusaza Jackie nawe Jackie uri hano kuri live ndizera ko wumvise ko Janet nukuri afite nuko uri famiye yiwe pe kandi munamutse mwumvikanye mwakongera mukanezerwa nkuko yakubwiraga ati ryama mu gituza cyanjye urire sibyo mukakiryama munanibasabane imbabazi nibagende bicare njyewe twebwe abacu ntabwo bashaka kunsaba imbabazi nibicane basabane imbabazi uwakosheje asaba imbabazi buri wese avuge turomaze n'ibibazo afite ubundi bicare biyunge niko famiye bigenda cyangwa se nimba byanze hari igihe kigera n'uwahekwa akigenza buri muntu ndamujyana gusenga kandi ndabizi ko nagera mu nzu y'Imana uriya mubabaro uzagabanuka nujya mu bitangazamakuru wirinde ibikubaza kuri famiye zawe bakubaza iby'imihanda ureke nawe kugira kuko wanamugani njyewe reka mbabwire impamvu nashatse kuza kuri live nta bintu byinshi ngiye kuvuga gusa ndashaka kuvuga ko narebye interview ya Jackie kuri kwa Yago TV Jackie duhuje ubuzima byarambabaje ndanarira cyane nararize mamagara yego nambwira ati ndashaka kumonekita kuri uriya mwana kubera ko ubuzima ibintu yavuze byankuze ku mutima mwese mubuze ubuzima bwanjye nta muntu utazi ubuzima bwanjye mu Rwanda sibyo Jackie ibintu yavuze ni ibintu famiye z'abanyarwanda zikorera abana famiye zacu zo mu Rwanda zireba abana batari ababo ibintu badukorera ni bimwe amagambo tubwira amagambo mabi amagambo mabi adukomeretsa urumva oya nibyo yewe nibyo niko nakuze niko mwese muzi interview nakoranye na musaza wanjye urumva tuvuga uburyo famiye yacu yatureze kurize sesu oya reka ariko izina ryawe ariko mana ubu muzimu ukorera muri Jihad wenda mugirana njyewe nararize numvishe interview ya Jackie naramukunda navuze nabwiye ngo ndabwira ngo ubu pili shyira into contact na Jackie ndashaka kuba uri umwana uburyo yavuzemo ubuzima bwe bwankoze ku mutima kuko nibwo buzima njyewe n'abavandimwe mvuga n'umuvandimwe wanjye n'abavandimwe bari bakuriyemo kurerwa na famiye kubera ko ari nyogosenge cyangwa ari nyoko wanyu cyangwa ari so wanyu cyangwa ari sogokuru batanywe yo ku rwawe ababyeyi bacu batatubyaye baratubera ariko mwese Jihad Brian mwese muri abanyarwanda muje uburyo bakubwira amagambo sindi nyoko sindi so ndabizi sindi nyoko sindi so uzafata njye barambwira ngo nzatwara sida cyangwa nzatwara inda sibyo
ngo nzafata umugore ushushye hagati y'amaguru sibyo niko bambwiraga kubera nyiri umwana mutoya kubera nikigiye muri kano kandi nari nabyara niyo trauma mfite yuko nimbyara kamuntu uzamberera mama yarambwiye ngo nimbyara sinzamuzanire masi yarambwiye ngo nimbyara ntuzanzanire nutwo ariyo sida nzakurwaza kubera ko bumvaga ko ubuzima bwanjye buzarangira kwandura sera no gutwara amata aba babyeyi bacu batatu bya yego wenda baradukunda ariko mu muco wacu wa kinyarwanda cyangwa ntago sinzi ukuntu umuco wari umeze imbere ariko bafite amagambo arakomeretsa ururimi amagambo aturuka mu rwanda n'ubungubu ndacyafite ku mutima na n'ubungubu ndacyafite ibikomere by'ukuntu bambwiye simbi uzafata umuriro ushyushye hagati y'amaguru simbi uzandura sida na n'ubungubu ubungubu nibwo bari kuvuga ati okay simbi mureke simbaza ubwenge simbaza kwirwanaho kubera ko ubungubu ari kubona ko nshobora kwirwanaho nirwanye guhera ryari ntabwo ngo ntabwo famiye yanjye ariko bari bafite ubushobozi barafite uburyo bagomba kunyita ariko amagambo bambwiraga yonyine yarankomerekeje bituma nsara ndasara njya ku muhanda urumva ntangira kujya kwirwanaho niki cyatumye njya kuba ku muhanda niki cyatumye njya kuba ku muhanda si uko famiye yanjye itari ifite amafaranga itari ifite uburyo bwo kumbeshaho ariko amagambo babwiranye narabivuze muri ntajye ntigeze mbivuga na rimwe interview yanjye ya mbere nakoze ku Nyarwanda TV nkijya muri Miss Rwanda ni n'umuntu ukibuka mujye kuyireba mwese ihuye neza niyo Jackie yakoze kwa Yego TV neza birahuye interview musaza wanjye yakoze kwa Isimbi TV ihuye neza reka mbabwire ikintu kimwe abantu bose bari kuri live umusaza wanjye akimara gukora interview twakoze interview imwe turi kumwe kwa Isimbi TV kwa Sabe iyo interview iba neza nyuma umusaza wanjye yisubira nayo akora interview yisobanura ubuzima bwe ku giti cye sibyo arisobanura avuga uburyo famiye yamufashemo uburyo famiye ikimufatamo nyuma y'icyo gihe umusaza wanjye yigaga i Butare mu mwaka wa gatatu law school ari muri law school mu mwaka wa gatatu i Butare urumva ni umuhanga ni umwana ufite ubwenge avuga igifaransa n'icyongereza neza is very clever akimara gukora interview akimara kuvuga uburyo famiye yamufashe imufashe yamufataga bahise bamukata bahita banga kumwishyura ishuri ari mu mwaka wa nyuma wa law school bahita bamukata bamukuraho baravuga ati ntabwo ngo wewe ngo urifata mukajya kuri media ngo ukajya kuvuga famiye ibyo yavuze ni uko ari ukuri ntabwo yagiye kubeshya ntabwo umwana ashobora kwifata ngo ajye kuri media ngo ajye kubeshya ntabwo Jackie iyo baba baramufashe bakamufata nk'umwana akamubwira si amagambo muvuga ntabwo ari meza mubwira abana amagambo mabi urimo urakubwira turimo uraza aho ukavuga ngo Jackie yaravuze muri ibi ngaya nta kibazo uburaya se ni iki buraya ni iki barumva uburaya ni iki wowe ukora iki aho uba ukora iki uburaya ni iki barumva ubanura uburaya ni iki kurongorana ni iki kurongorana cyangwa se mu gihumbi n'uburaya uburaya ni iki nifashe umwana mumuhereza coma muramucomatiza bituma abagabo batekinga advantage of that young beautiful girl inda iburaya ni iki mama wokora iki iburaya what the fuck ibyo ngiye kuri live ndabyumva ngo iyo umuntu agufasha ngo nuko ataba ngo ntagare ntabagufitiye my dear niba udashaka gufasha umuntu mureke reka kumubwira ibigambo bibi amagambo araryana ururimi ruraryana amagambo araryana pe oya ruraryana cyane ku cyumba ku myaka nyuma 20 n'ingirwa kubambiye ko nzandura sida nzafata umuri rushisha hagati y'amaguru ehe hari ndi muri salo ni mpamvu ari urusaku ariko nashaka kugira ngo ngende mvuge mbikure ku mutima wanjye mbabwire ati mureke kubishyigikira abanyarwanda no gufata abana nabi batari ababo niba udashaka umwana mureke reka mubwize ukuri iyo umuntu atakubyaye ntaba yarakubyaye pe ntaba yarakubyaye ibyo Ndi muri salon. Reka nkubwire impamvu nabaye stopinze ubufasha nahaga Jackie nka akamburoka
nanje nkakata telefone none ubu ngubu akaba ari uvuga ko yagize drama ibyawe bitandukanye n'ibya Jackie naramukundaga pe until yaza kanyereka ko ampeneye reka bivuge gutyo I'm sorry to use that so biri totally different uko wowe ibyawe byakugendeye njyewe Jackie namuhaye urukundo fite amafoto fite videos naha mu Rwanda Jackie nkamuha a priority mubana mbona ari umwana usa n'usa ashaka urukundo nararumuhaye pe nararumuhaye Jackie arabyivugira kandi ntabwo abihakana so it's totally different jewe yarambrote arantuka atangira ibintu kujyantuka nanjye I'm like okay reka mwihorere yagututse bivuye kuki Jenny ya yantutse yuko namubwiye nti Jackie niba koko nkuha amafaranga ukayakoresha ibi bintu narabanje ndamugerageza kenshi I'm giving up my dear I'm giving up nukuri ko imana afite imfubyi nyinshi imfasha mfite ibibazo byanjye nawe ntabwo uri bujye muri savings zanjye ngo ukomeze uzirye njyewe ndeka gutera imbere nguha amafaranga ukayakoresha ibi n'ibi mbese njyewe icyo napfuye na Jackie ndetse ibyo bintu bakubwiraga yuko amafaranga yakoresheje koko nawe warabigenzura ukabona koko nibyo yakoresheje cyangwa byari uruzitiro rw'amagambo kandi akubwira ati njyewe naragiye nkajya nyanywamo ibyuma kandi abivuga ariko ngo yanywagamo ibyuma bigitangira kuza kandi abivuga mw'abantu umwe jewe rero reka nkubwire isimbi none teje kubone jene uriya mwana wa yakajya bamubwira oya buretse gato buretse gato okay jane umuryango ya wawe uwo mwana ko bivuga ko yaba bagwa mu muryango wawe Jeneti byibuza wakurikiranye impamvu yahavuye na waragira ati se ko wumvisha natorongeye ntanshake nk'umubyeyi byibuza ngangarure mu muryango ese wowe ko Bria narabikoze kenshi twaraganiriye mfite amacyati hano arahari urumva twaraganiriye narabifollowinja ariko nagiye kubona ntago anyumva ahubwo atangiye kunyubahuka atangiye kuntuka kandi kindi isimbi wewe wavuze ngo amagambo ngo tubwire abana mu miryango it might have happened to you ariko njyewe uyu mwana yarahira kuri kw'Imana ko nta gituri nigeze mureba Janet, buretse gato nshuti yanjye buretse gato ntago dusiranye simpuze nanjye ariko njyewe nakumvishe umwisengeza warimo arakumvuga nawe reka nkubwire ibintu yavuze niyo byavuze ku mutima hari ibyavuye n'ibyo nanjye nabwirwaga muri famiye buretse gato niyo mpamvu nje kuri live sinzi ibyo yavuze nyuma yaravuze ngo yego waramufashije pe waramwishyuriraga ishuri kuko uri mushiki wa se si ibyo mushiki wa papa we uri nyirasenge so warabifashe ukajya ukora iki yabanaga na nyirakuru na nyirarume avuga ko ngo yarepingiwe mu rugo iwacu kandi ibyo bintu ntibihari tunabikurikiranye murasanga bidahari reka njye nkubwira ibyo numvishe n'impamvu byankoze ku mutima nkumva bihuye n'ibyanjye kandi ibyo reka nkubwire ntabwo umwana azifata ntabwo nshobora kwifata ubu ngubu ngeze ahangaha ndi ngo nifate nicare kuri social media ngo njye kuvuga masenge muvuge nabi nta kintu na kimwe ngeze ankorera karambabaje ntabwo ibyo bintu sishobora kwifata ngo nifate mwese mwabonye ukuntu papa wanjye yifashe akajya kuri social media akajya kumvuga nshobora kwifata ngo nicare njye kuvuga data cyangwa njye kuvuga masenge hari abandi bana bashobora kubivuga ariko nizeye neza ku mutima wanjye yuko umwana adashobora kwifata uri nyirasenge waramuhaye buri kimwe yavuye kuwa nyirakuru ngo agenda kubera reka mvuge njyewe ukuntu nabyumvisha n'ukuntu byankoze ku mutima njyewe interview mbonye n'abanyarwanda yuriya mwana navuze ati pe masenge yaregeregeje aramfashe data wacu yari umusinzi nyogokuru wanjye yari umubyeyi pe yarasengaga ari umworozi afite amata mu nzu n'ibyo ariko sinakoraga ku mata ye ntihamaga ku mata ye sibyo ikindi ati masenge ati rwose umwana musaza wanjye nta kibazo ngo bigeze igihe sinzi ukuntu byagenze ati nyarasenge w'umuntu amukuraho amaboko atakajya abwira nyina ngo n'ubundi bicyo cyane ntabwo ari icyacu ibiki n'ibiki ayo magambo ni amagambo ni very common in Rwandan families that are not raising their own kids don't even let me finish those are very common words that so many ababyeyi benshi batabyaye abana bavuga mu mafamiye nanjye barayambwira mbwira ati sindi nyoko sindi su nyoko nasobaragaramye n'ibintu murakurira ayo magambo barayambwiraga buri munsi ariko jackie we
I say those words. She said it in her interview. Oh, yeah, she said that you told her anything. Ndahamya neza yuko inzira wanyuzemo si zo za Jackie. Kuki mwumva yuko ibintu buretse kuki wumva yuko none kuki ibintu ari kuvuga ari kubigira nk'impamvu muremera yuko natwe bana tutoroshye tunanirana so how sure are you ngibyo bintu yavuze byose byaru umwana akubwiye story nkareshya ni waza ukavuga uti nange Jenerali yavuze gutya umwavuge udakomeye ariko tende waretse Simba karangiza katabwishije arimo aravuga ibyo uriya mwana yavuze ni ukuri kw'Imana pe kuko nange icyo kibazo nakibaje ni se mwamenye impamvu umwana yavuye mu rugo n'imwana mukurikirana niba Simba arimo arasobanura ukuntu yabivuze ariko mbabaze mureke mbabaze ikibazo kimwe umwana avuye ahantu arererwa buretse gato aragira ati nagiye kwisangira n'inshuti zanjye ati nibwo ibyuma byari bishe ati naduka icyuma nagiye mu mihanda ikigaragara cyo wowe jihadi uyu Jeneti ni inshuti yawe oya na cyane inshuti yawe nicyo kiganye ndimo ndabona jihadi nagashaka kumva ukiriza abandi bantu nagushaka oya ndi kuzumva ndi kuzumva reka nkubwire nze impamvu nashaka kumva mwaze ese buriya jaki kuri mu ruhanze ntabwo ndi gufata uruhande rwa Jackie ntabwo ndimo ndavuga impamvu ndimo nshaka kugira ngo nsobanure Jackie ashobora kuba yaba ari ko ameze ndi kugira ngo nsobanure uburyo Jackie ashobora kuba yaba ari ko ameze kuko nanjye ndumva ariko nabaye hari abana benshi b'abanyarwanda bafite sitori zimeze kimwe twese dufite sitori zimeze kimwe twese twakuze kimwe hari abana benshi bakuze muri ubu buzima ntabwo twese twakuze kimwe ntabwo mvuze twese ndi kugira ngo abana ubu njyewe mfite ikibazo umva muroko ikibazo cyawe ni uko uri kumva yuko inzira yawe ariyo ya Jackie ntabwo twese dukura kimwe kubwawe you need to understand that you need to simba rimara basobanurira impamvu y'ibizongera zihuye mwamwumva ba ku projecting ibyakubaye mu rubambire bire mu rubambire ariko cyangwa ashobora kugenda ikiganiro kandi ashobora kugenda namwe rero ahimba ibintu byinshi akabivuga hariya ni nacyo twapfuye ubusu wagira ngo nabi kiri kuvugirwaho oya ikibazo jihadi jihadi akuzi yuziranye n'umuntu ubu muri mu bitu guceceka gabanyamagambo wowe na Jeneti muraziranye mumeze gutya gatoki ku kandi hama hamwe utuze kuko ndumva ibintu byose arimo aravuga uri muri ruzurikiriza utari kuva ari ibitekerezo by'abantu jihadi ni umutekino oya jewe si icyo none kumenyana n'umuntu mureke mbabaze mwese ko mufite banyogosenge mwese uko mwicaya banyogosenge bafite inshingano zo kubarera ubusenge nyogosenge wanjye ntifitiye uruganda rukora amandazi none se hari ubwo wirirwa umutu uburetse none se hari ubwo wirirwa umubwerabweraho jiha wambabare nk'amabwiriza ndangiza ubundi mbeho birangire sibyo reka mvuge iminota ibiri gusa ubundi mbeho birangire uhita uhura ntabwo ukarangiza reka iminota ibiri gusa ubundi mbeho birangire hari ikibazo nta kibazo pe iminota ibiri ite mbeho birangire